Kuru wa munsi wo guhoberana n'inshuti n'abavandimwe tuzaririmba indirimbo ya Mose izaba ari yamazamuka Kuru wa munsi wo guhoberana n'inshuti n'abavandimwe tuzaririmba indirimbo ya Mose izaba ari yamazamuka. Yes, mbwira ati ndagusuje cyane kandi mukunzi wa Jakaranda TV mubwira ko tukwishimira kandi tugukunda cyane ndetse cyane. Uyu munsi ni ku isabato mvuye gusenga meze neza. Uyu munsi nari ndyoshye, nari nashyizemo agakaruvati keza n'agashati k'umweru. Uyu munsi nari meze neza. Abana muraho neza, turabasuje kandi turabishimira cyane cyane ko dukunda abana. Cya kiganiro cy'abana uyu munsi ntabwo nabashe kuzana abana, ariko ubutanzi abazana nzazana kuzanira abana beza cyane bakubwira ukuntu ibintu bimeze neza. Nkubwira yuko rero gutoza umwana akiri mutoya nibyo byonyine bishobora kugufasha kumva gutuma ubuzima bwe buzamuka neza gake gakeya, ibintu bikarushaho kuba byiza cyane. Rero nawe ujye ufata umwana wawe umujyane gusenga, utangire bamwigisha uturirimbo twiza dutoya cyane twa ndagatama ka Yesu ndanezerewe cyane fitu munjeri mwiza anje ndangira neza arankunda ndabizi nijwi rye ndagitaba. Yes, abana rero iyo baryamye ari batoya cyane biryamiye hari ukuntu bajya barutsa utwo turirimbo baba boize ku rusengero bagatangira kubona baba yagatama ka Yesu. Ndabyibuka njye kera ndi n'umwana hari ukuntu bajya batwisha utwo turirimbo maze nkarota abamarayika nkarota ndi kwigira mu ijuru ndi kuguruka cyane hajya kubona nkabona nk'igisimba kiraje kirukanka nkahita nanjye nigurukira. Imana ikunda utunyoni tuba muri iyi si, ubwikunda utuntu dutonzi ko nanjye nkunda, irankunda nzi ko nanjye nkunda, ubwikunda utuntu dutonzi ko nanjye nkunda. Hello abana, mumeze neza kandi mumeze neza. Nanjye ndacyari rero reka mbibwe njye nitwa Gitophe the big man apotere umwamukenye. Meze neza cyane. Nubwo muri no minsi ngiye kuzikora ryo zina rya apotere, naje gusanga abantu benshi barifata ukundi nkasanga bizanteza ibindi bibazo. Navuga nereka ibintu rya apotere mbe mishize ku ruhande, ikibazo ni kimwe gusa. Abana mumeze neza, ariko mumeze neza. Uyu munsi mwize iki ku rusengero? Byari bimeze neza? Yego, byari bimeze neza. Ariko ndabona harimo abana batari kunsubiza neza. Kuki mutari kunsubiza neza ariko? Mujye musubiza neza. Hari agatekerezo k'umwana muto cyane yari afite ababyeyi. Ababyeyi bakundaga gusenga, ariko bagasenga buri munsi, bagapfukama bagasenga, bajya kurya bagasenga, ariko byaje kugenda gute rero? Mama wabo yaje gupfa, ariko basigana na papa wabo. Papa akazaza bajyana gusenga, barakura. Nawe murabizi ubuzima bw'isi, ubuzima bujya buducanga, ugasanga ababyeyi babuze abana nabo bakabura ababyeyi. Nuko byaje kugenda rero umwana yaje kubura ababyeyi bose na papa wabo aza gupfa. Papa wabo yaje gupfa rero amaze gupfa, ariko papa akaba yabwiye abana ababwiye yuko bafite papa wabo mu gihugu cya mu ijuru. Agatekereza akumva neza bebe. Abana ndabizi ntabwo mukunda ibintu birambirana no gusobanura ibintu cyane, abana ntabwo mubikunda. Ntabwo ndibuze kubisobanura cyane, ariko mukuri cya gatekereza neza abana batoya. Nuko rero baje kugira ikibazo, baza kugira ikibazo cy'inzara. Urumva umwana yasigaye yagize imyaka igera kuri 7 arageze mu wa gatatu primaire, urikumvikana ku bana batangiye neza amashuri. Hayikara si kwandika akantu gatoya cyane. Nuko inzara imwishe arangije afata umwanzuro avuga ati ngiye kwandikira papa mu gihugu cyo mu ijuru. Bitewe nuko papa yajyaga ababwira yuko bafite papa wo mu gihugu cyo mu ijuru. Kwa kundi basenga bavuga ngo data twese uri mu ijuru izina ryawe ryuba. Abana rero bari bafite gahunda yo gusenga bakabanza akavuga ngo data twese wo mu ijuru. Ababyeyi bamaze gupfa rero umwana yaje kwibuka yuko papa we yajyaga nawe asenga data wo mu gihugu cyawe. Abana mvuze muki? Wo mu gihugu cyawe cyo mu ijuru. Nuko rero akana kaza gufata urupapuro rutoya cyane kandikaho ngo papa wo mu gihugu cyo mu ijuru. Nkwandikiye nkumenyesha yuko twebwe abana dushonje tumeze nabi, ashyiraho aderesi y'igipangu ni mu gihugu cyo hanze.
washira adresse mu gipango kuri kigana abanye byaraje basigaye bashiro za adresse ku gipango ugasanga bakizaho ibintu by'ipango ugasanga bajeho tumuze utunemero eh abana bamase neza ariko cyamwamaze kugibaga mvuze ngo ki eh bashiraho nimero bashiraho utuntu tw'utunemero hanyuma ibintu bigenda bimera neza cyane arangije afunga yandikaho ngo kuri data twese bo mu gihugu cyae cyo mwijuru mwandike nk'umenyesha yuko tumeze nabi tuburaye twenda gupfa tugutabaje tugutaba kugira ngo dutabare kuko papa yatubwiye yuko ariyo papa wacu twese akana kafata envelope karayisinga singa neza kandi kaho adresse inyuma gashyira gipangu nuko na nimero z'igipangu karohereza gashyira ku iposta ari ukora ku iposta abigenza gute reka tuba tufashe ka pose kuko abantu nago mukunda ibintu birambiranye ico cyitekezo cyo gushanduka kimaze guhinduka ugasanga mwana byibagiwe eh Bami vuya musicanga nkomeze reka nkomeze nuko rero message ya mbere yagendeje ku muntu wambe yakoraga wasanga ari nka Rufosi niyo mugabo amubwiye ati Rufosi niyo mugabo amaze kubona cyo amaze kubona iyo envelope yanditseho amubwira ati ibintu bijaye arabyohereza nawe arabyohereza undi nawe ku poste yakabigezeho nawe arabyohereza nawe arabyohereza urumva yohereje adresse kujya yabana adresse yagerage Yaterese aganagaye bujugo cyo mwijuru wowe ubonye ubwo butumwa wabigenza gute eh ubonye ubwo butumwa bakakubwira ati message iragana mu gihugu cyo mwijuru wowe wahita uvuga ko message jaye yes yeah nako bya byoroshye uhambara ifatara yohereza nundi ayifatana warayohereza nundi kucyo ndabarayohereza hanyuma bigeze kuri office babizi ko buryo abantu bajyanye Na wajanya na nibintu gi poster bagirima banga nako bapfa gufungura envelope ariko envelope yakomeza gusiragira igende siragira iza kugera ku cicaro kuko envelope ntiyagomba gusubira aho yavuye yakomeje iragenda nuko umwe mu bagabo bayifashe bwa nyuma yaje umuyobozi manager we poster wa muri cyo gihugu ntabwo nabaje kukivuga harangije hareba tiki envelope kimaze igiye kiga kingana ni n'icyumwe risirasira Ina ndindegera hasomye nyuma sanganitse nko kuri papa wo mu gihugu cyae cyo mwijuru yari umukristo rero ubaha imana kandi agasenga abana muri kugikuri cyane zitekezo ariko agasenga arangije arafungura afunga yasanganitse amagambo avuga ngo data kuri data watwese wo mu gihugu cyae cyo mwijuru arangije arafungura afunguye arebamo iza adresse Aribaza ati koko ti turaburaye turenda gupfa ababyeyi bacu barapfuye kandi data tubwiye kari we papa wacu wo mu gihugu cyo mwijuru tukwanike tukumenyesha rero ko dushonje kare twenda gupfa ako kanya umutima wakoze kuri uwo mukozi w'Imana arahaguruka afata umuhanda aragenda ajya kuri cyagipangu arangije arakomanga arakingura ambwa ati ni nge data mu gihugu cyo mwijuru umodoka yujuje umuceri ibindi hashizemo akawunga abana bumeze neza data mu gihugu cyo mwijuru agira gute arasubiza umwana abasubijwe abonye ubusubizo gutyo rero gusenga imana wiringiye imana ishaka gusubiza urumva rero ko umwana mutoya yasubije hari abantu bajya baririmba bati rero kandi n'umwana muto uzi gusenga imana nabwo azagira ubwoba azafashwa no gusenga umutima w'umuntu ujya imbere imana ugakomanga urugi ushaka kureba imana abana bato rero imana ijya yumva abana batoya kandi bibiliya ivuga ngo umuntu nubwo yaba ari umwana amenyekanira mu byagira ute mu byakora niba imirimo ye itunganye umwuka azagira ate umwuka azamukoresha abana bato rero mujye mukunda gusenga imana kandi imana isubiza abana batoya cyane yego twoye turimo akaririmbo Imani kundu tunyoni tuba muri isi ubwikundu tunu dutonzi ko nanjye nkunda irankunda irankunda nzi ko nanjye nkunda ubwikundu tunu dutonzi ko nanjye nkunda ubwire mbesha uburabyo buhumura neza ubwire mbesha uburabyo icyonzi ko nanjye nkunda irankunda irankunda nzi ko nanjye nkunda
ubwikundo tunu dutonsiko nanji nkunda abana mwatwumvise neza eh rero mujye mukunda kuririmba kandi gukunda kuririmba nabyo ni byiza bituma umwana afunguka babyeyi rero mufite abana bakiri batoya mujye mwibuka ko igihe cyose wahuye nibibazo mu muryango wawe nibibazo se by'amadeni ababyeyi tugira amadeni cyangwa wahuye n'ibindi bibazo ariko mujye mwirinda amadeni amadeni amujye mugerageza kwirinda nubwo babigoranye ariko nirwo wabuye afite igihe ugese mu rugo ugasanga abana batoya nyaboneka nukabahutaze uvuga ati harije njye numva abana bavuga ngo twenge ngo papa ngo niwe utubwira nabi abandi bati mama niwe utubwira nabi kuki umwana umuturi nabi umubereho ra reka turage abana bacu ibyiza rero wowe warebye aka video nyaboneka ita ku mwana umwigisha turirimbo muganize igitekerezo ibyo bituma afunguka mu mutwe cyane kuko bishaka gutuma atera imbere kandi mwuka neza ko ushaka kubaka umuryango muzima yubaka abana batoya yubatse abana batoya ukabaha umunezero ngabana bajya bakumbura ibihe byiza bagiriye ku babyeyi babo igihe bakuze bamaze kwaba mama bamaze kwaba papa aje bikaza byiza kazakumbura mu rugo abana umeze neza rero reka nkubwire ati bavandimwe bakurikiranye Jacaranda TV nkubwire ko iki kiganiro cy'abana giterwa inkunga na Little Angel School Little Angel School kaba rero ari ikigo gerereye mu murenge wa Mayange akagari kamcyo yego cyo kigo niho hantu wajyana umwana abana bakamwigisha abana nabandi bana neza babigisha cyongereza kuvuga icyongereza ibintu rwose bikaba bimeze neza mu kigo cya Little Angel School rero ushaka kujyana umwana ibintu bikaba bimeze neza cyane akadidibuza icyongereza umwana uvuye muri Little Angel School urumva ibintu bimeze neza cyane kujyana umwana Little Angel School niho hantu cyemezo ubufasha cya kigabo rwose ku bantu baherereye mu hano mu gace ka Bugesera kujyana umwana wawe ku kigo cya Little Angel School ufashe icyemezo cy'abana bagabo kandi musaro baguhereza nawe ubwawe uri kurera ejo hazaza ubwira yuko rero ibintu bya mbere byiza mu buzima ari uburezi dore nago dufite amasambu ngo tuzaraka abana isi yose yabaye mudugudu kandi ahantu hose hamaze kubakwa kuvuga ngo zahereza umwana ngikibanza abana mubwira ababyeyi babo bajyana ku Little Angel School ego Little Angel School tushimire inkunga yabaduteye kugira ngo ibintu bikomeze kujyana neza turi kumwe na Little Angel School yego rero turi kumwe na Hard Mountain Studio Hard Mountain Studio mubwira ko ibintu yabikoze neza cyane yego ibintu babikoze neza kandi bikomeza kugenda bitera imbere nkubwira ko ku makorali bafite korali ushaka ko korali yaba recordingira uramutse uri umukristo ibyo byaba barakurusha ku Hard Mountain Studio ikorana n'abantu bakorana indirimbo za gikristo kuko nabo ni abakristo yego ntago bakora abantu turi abakristo abastari reka muzajye mu zindi studio ariko ukoranye na Hard Mountain Studio uri gukoririmba indirimbo z'Imana udafite ubushobozi wamuhamagara kuri 0788593307 maze bakagukora indirimbo zawe zikamera neza reka cibere n'umuntu ari kubanga bw'ibyuma se nkomera nkomeza ngushimire wowe ukomeza kuri Channel Jacaranda TV turi kumwe ari kubanga bw'ibyuma turi kumwe kuri kamera turi kumwe na Alpha Alpha ndagusuje cyane kana ukomeze neza nawe ndabizi ngo abana eh nkubwira yuko rero Steven nawe ibintu abagenda bikora neza cyane nkubwira yuko ari staff nini cyane ya Hard Mountain Studio ari naho twakoreye yatunganyije amajwi ni kamera neza cyane nkubwira rero ugubwe neza turi kumwe kandi na Rise Family Organization hayo ku bantu bashaka kuruhuka ufite inama cyangwa se wenda washatse gukaraba hagiye tujyana ibyago tugufitiye sale nziza wakoresha inama gukorera mu bukwe Nice View Green Motel igufitiye sale nziza cyane ushaka gukoramo inama y'ubukwe ushaka guteguriramo ibintu byose washaka ni muri Nice View Green Motel reka mushimere ngero nari Gitophe the big man apotere umwamukenye apotere ryo koryo babarankubita maherezo apotere bagiye kuzamagurukira ibintu bya apotere nzabireka kubera ko ibintu ningomeza abana ibintu nzabireka ningomeza kuvuga ibintu bya apotere ibintu nzabikubitirwa Hizi nzumvise ngone titiri ikomeye cyane ibintu ngumeza kwita bya potere wapi nzanita umwamukenye byo bizajya bicamo rero kugubwa neza nkubwira yuko gukunda imana no kuyubaha ariko ibintu byanyisha gutuma uzajya mu ijuru kandi ukurikiza ibyo yavuze nibyo byanyisha gutuma utsina ukagera ku nsinzi nziza hello abana hello